Hari ibiganiro nagiye mbona bari kuvuga ngo Pasiteri Mutesi aratwaye umugabo w'abandi, uriya mugabo wapfuye ntabwo yaragize yarari divorce. But nawe hari ikindi kiganiro washyizeho kivuga ko uriya mugabo yari divorce yemva hano muri Amerika. Maze twagereye hano rimwe, like njyewe maze imyaka 15 hano muri Amerika. Isitati nashyikiyemo yari muri California. Mva California nimukira muri Phoenix, Arizona. On 2015 twagereye rimwe na ba Rusagara n'umudamu we n'abana, twarahagereye rimwe hano muri Arizona. Yego. So ukuri njyewe nshatse kuvuguruza uriya mugabo uvuga nk'umugore dihajadi n'undi mupasiteri munini cyane nawe wavuze ari kurira ngo pasiteri yatwaye umugabo w'abandi. No, njyewe turabana n'umugore wiwe hano muri Phoenix turabana. Ni mugenzi wanjye. N'ubu twavuye ku kiriyo turi guhoza abana, ntabwo turi guhoza umugore. Ndakumva. N'umugore so barakumva kuri 2016 hari hashize imyaka ingahe kuva kuri like by 7 years batandukanye. Rusagara n'umugore wiwe bari divorce, ntabwo ari separated. Umugore wiwe kuko ni nawe wa mwanze Rusagara ntigize yanga umugore. Rusagara yavuye muri iyi siteti asa nkaho ari guhunga because ibikesi uriya mugore yamushyizeho byari byinshi cyane bibi kandi uri kumva. So bibi. Ndi mu kazi nkora kwa muganga mu barwayi, ariko narangize umujinya ndavuga ati kuki abantu babeshya. Njyewe sindi kuvugira umugore kuko nanjye njyewe sindi kuvugira umugabo, sindi no kuvugira umugore, but umuntu ureba impande zombi ukareba uwakoze amakosa. Rusagara ntiyasambaye, ubundi kosa rifatirwa binatuma umugore n'umugabo batandukana, n'icyaha cy'ubusambanyi ndetse n'urupfu cyangwa se kuba mu kwibera kimwe. So Rusagara yafatiwe mu busambanyi, umugore niwe wamwanze kandi anahanurirwa n'undi mugabo, n'undi mupasiteri anasengeraho wanabimufashijemo, amubwira ngo uriya mugabo si uwawe, nawe yaramuhanuriye uriya mugabo si uwawe. So umugabo arohoha, nyine arahunga, aragenda. Ubuzima hano bwa muri Amerika umugabo umugore yakwanze, umugore niwe uri ku ntebe ahita nyine arigendera. So icyo nshaka kuvuga, ndashaka gukuraho ikintu kivuga ngo uriya ngo Mutesi yari yaratwaye umugabo w'abandi. No, bari right. Mbese ya mugabo yari ihanganye, yategereje imyaka myinshi cyane areba ko umugore yanagaruka. Umugore we yaranze n'umutima wo kuba arwaye umutima, umugore yamwangishije n'abana. She doesn't want the kids to see the father. So umutima kuba wamwishe iplasiyo yo kuba abana batamubona nyina yarabamwangishije. Right? So rero abantu bari kuvuga ibintu bitakwiriye, please babareke kuvuga. Njyewe sinakundakurikirana, sinabona kuvuga ngo atekanye muhamagara uno mugabo mubwire ukuri. Njyewe icyo ndikubwiye ni ukuri, turaturanye n'umugore hano neza every day, tuba turi kumwe. Ntabwo yaguhamagara ari nko mu kiganiro akaba ariko ukabivuga akagira amakuru akubazaho. Inde wowe umuntu akuhamagara ari nko mu kiganiro ntabwo ari byo byaba byiza, cyangwa umuntu akaba yakoresha nk'amajwi yawe, hari ikibazo? Nta kibazo, njye kukubwira ndi abantu bareke kubeshya. Uriya mugabo ntiyarafite divorce, bari bafite divorce. Umugore
Sorry gato, umugore wa Rusagara arabizi, urabizi neza ko bari bafitanye divorce n'umugore yarabizi ko divorce ihari. Yeah. Yeah. Mm. Bari bafitanye divorce, yes. Yo. Bari bafitanye divorce. Mm. Yes, bamaze imyaka umunani batandukanye. Mm. Ndumva mwese cyangwa kumeza kumukera amabuye mane ibyo ibyo bakoze byari biri right. Mm. Yes. Mwebwe se mwabikunzwe mu abana afite nta n'umwana muto w'igitamba mvuga afize. Abana be bose bari barakuze babiri barafunzwe, baranakatiwe. Babiri barafunzwe barakatiwe. Yes. Torero tuzajya tuvugana. Ndagukurikirana. Sometimes hari ibyo ndaba ndashaka kuvuga ariko bikoze kuri Mutesi Aronire. Ntabwo ari byiza. Yes, yabuze umukunzi we kandi yendaga kurushinga uriya mugabo. Umugore yaramutaye, undi ufite umutima arashaka kwizanira n'uwo mugabo. Ikindi icyo wowe wumva udakunze, hari abandi bagikunda, right? So, yes, thank you. Murakoze cyane. You're welcome, bye. Ha, reka twibutse uwo mugabo uvuga nk'abagore, tunibutse n'uwo nguwo ubyibushye cyane. Umwami umukorera azabahembe kwicara mugahimbi ibintu mudahagazeho mutanazi mukaza gushyushya urugamba mukaza gushyushya inkuru ya mugenzi wanyu kugira ngo gusa mumukomeretse gusa Imana ndayikunda niyo nkuru pe ukuri gutangiye kujya hanze njyewe narabivuze ndabisobanura nk'umuntu wari ubizi ndababwira nti uriya mugabo ntabwo twiha turi bureke kwihanganisha n'uwo mudamu n'ubwo batakibana urumva iki kintu narakivuze ndavuga nti n'ubwo batakibana ntabwo twareka kumwihanganisha kubera yuko umuntu babanye n'ubwo ari ex we n'ubwo wumva byagenze gutyo kose uko mubyumvishe muri iyo audio ibanje ntabwo twareka kumwihanganisha kuko nawe atakaje umubyeyi w'abana be ariko nyirizina umuntu dukwiye kwihanganisha ni Pastor Mutesi kuko niwe wari umugore we hano hantu tuhumvikane nimba umuntu yaramaze 8 years atandukanye kandi akanatandukana mu buryo butamworohe yakomeretse mu buryo mubyumvishemo atari uko we ataye urugo atari uko we bamwa yanze umugore ahubwo ari uko umugore amwanze urambwira ngo nukubera iki nta burenganzira afite bwo kongera kujya mu rukundo kandi akajya mu rukundo n'undi muntu nawe udafite umugabo bakabana iki kintu naragisobanuye aba bantu n'imbere y'Imana mwabashyizeho ibyaha mwabarimeho itaka nk'abantu ariko Imana irimo irabareba irimo irabitegereza nawe shyira mu gaciro ushyire muri logique ukurikije iyi audio ibanje umbwire ku muntu watandukanye akanasaba divorce bamwanze bakanamuheza ku bana be bakamwambura uburenganzira ku bana be umbwire agahinda uwo muntu yari afite umbwire ngo uwo muntu ntabwo yarakeneye umuntu nka Mutesi ufite urukundo ngo amwomore ibikomere amuhereze urukundo yongere yiyumve ko nawe akunzwe icyo cyarabaye Imana irabibakorera irabahuza ibahuje bombi nta kosa bari bakoze kuko umwe yari singo n'undi ari singo bakora mariage traditionnel ariyo gushyingiranwa mu miryango umugabo arakwa arasabaranakwa atanga inkwano Mutesi baramutanga mu muryango kwa Rusagara yarazwi yari umukazanuzwi iki kintu ndagisubiramo kuko ndabizi neza ni umukazanuzwi mu muryango kwa Rusagara abantu rero muri kuvuga ibintu mutazi harimo ba pasta ariko Corode kubera iki buri munsi uhora ushyushya urugamba ugashyushya inkuru ya mugenzi wawe ese buriya nugerwaho we tuzakuvuga bingana gute harimo na wa wundi ngo ubyibushye cyane cyakoze abantu bagira status ubyibushya cyane ubyibushya cyane yararize ararirango yavuganaga n'umugore wa Rusagara umwami mukorera azabahemba ejo narabibasobanuye ndanabahanurira kandi reka nkubwire ubuhanuzi bwanjye buzabagera ntabwo ari Imana yabuntumye singe kuba nkamwe babatubuzi ariko n'ubuhanuzi bwanjye buturutse ku bushishozi bugira buti akebo mwagiremo mugenzi wanyu
namwe sizakabagereramo pe ni kiriya kintu n'umwenda mwagiye mwisi n'Imana kandi n'umwenda mugomba kwishyura uko byagenda kose muzawishyura umuntu urudutsiriya aje kuvuga ibintu cyafya aravuga nta nari no kuvuga neza ari kuvuga yiciraguraho ntewe mani mbabarire gusa jyewe narumiwe hari abantu ndi kwitegereza nkabareba avuga nti mana uruwo gutanga impuhwe n'imbabazi uruwo kugira impuhwe n'imbabazi abantu bawe pe kuko bararangiye nta bantu tugifite akaza umuntu muzima akaza akita pasteri akita umugabo muzima akicara ku busutwe bw'ibintu atazi akavuga kugira ngo gusa akomeretse mugenzi uwo mugabo byibushye mwese mwamwumvishe wagiye kuri gutanga ibiganiro aririza arira ku bintu atazi ngo tugomba go kwihanganisha umugore ngo warusagara ngo umutesi nitugomba kumwihanganisha ubu ntusebye ubu ibintu ntabwo bisobanutse wowe uri iyo ngiyo mudusaka uri kuvuga ibintu utanazi nabo ngabo uri kuvuga ntunabazi ni ibintu wihangishagaho turabizi ko nta muntu numwe avuganaga nawe nta nubigize avugana nawe uje kubeshya ari kumuturanyi we araje asobanura ibintu kuntu ibintu bimeze ubu ntimusebye koko ikintu nkundira Imana nukwireka abakozi ba Satani bakidagadura koko ariko iyije izije igatanga ukuri kw'ibintu ikavuga ati enough is enough mumvira ku mwana wanjye ni njye uzi impamvu uti kumugiza muri ibi bihe igihe nikigera nzamutabara Pastor Mutesi keep it up my dear keep it up kandi hamwe n'Imana unyuma yo kurira hazabaho guseka ibi bintu urimo uracamo izi nkuru zose aya mbese amakuru yose turi kugenda tubona nagaragaza ko Imana iri mu ruhande rwawe yabirebye irabyitegereza ibona yanza agasuzuguro k'abadayimoni k'inzererezi n'inyagasozi zose ziri kuguhagarara hejuru zikakubaha uko zikwita amazina uko zishakiye zikakubaha uko zishaka kuvuga uko ziboneye hanyuma rero abagabo nabo bavuga nk'abagore namwe mujye muvuga amakuru mwabanje gutohoza mwigize ngo muri abantu muzi kuvuga amakuru cyane ngo mushoboye kuvuga ariko icyiza nuko mwajya muza mugatangaza amakuru muhagazeho muzi sibyo ubwo reka ubundi abantu bangahe nibo bantu nabonye bashyije iyi nkuru wagira ngo haraho bari kujya guhembesha wagira ngo iyi nkuru yo bari kuza bagashyushya urugamba haraho bahindukira bakagenda bakajya guhembesha hari mu witwa Pastor Claude yashushye ngo divorce yaratekinitswe yo ahantu mubera abagome mubera n'abatindi mubonye gukomeretsa Pastor Mutesi kumubwira amagambo mushaka kumwikoreza amabuye no kumwikoreza ibiti no kumwikoreza ibintu byose bibi bibaho mubonye ntacyo bitamwishe nkuko mubyifuza murashaka kumuhimbira ibyaha byo mu mategeko ngo yakoresheje impapuro ariko mana yanjye nkiyuje ugashinja umuntu ko ngo yakoresheje ngo divorce ngo yarayitekinitse ngo izo mpapuro n'impimbano ubuze icyo cyaha umushinje ko mu mategeko uzi ibihano giteganyirizwa ubwo ubu bivuze mu mutwe wawe hatekereza uzi ko umutesi uba afite uburenganzira bwo kujya mu mategeko akarega buri umwe wese wamufasheho ijambo akamuharabika akamusebya akamuhimbira ibinyoma usibye ko ari imfura rwose nta n'umwanya yababonera mwanzerere zimwe ntabwo yabonera umwanya rwose kandi Imana iri mu ruhande rwe izamuhorera n'iyiturize mwaraje muramuharabika muramusebya muramwandagaza mumwicara ku gakanu baba we ntacyo mutakoze kugira ngo muharabike izina rye ariko Imana niyo nkuru kubera yuko irabireba ngo ndabarebaho ndi mwijuru nkicecekera ngo murabikora ngo mukagira ngo ntabwo nabibonye nuko ivuga ngo hanyuma ngo nkazaza yo ubwanjye nkaci impaka iki nicyo gihe rero ngo tumenye ukuri kw'ibintu mwebwe mwavugaga ngo hari ngo umugore ngo arahari ko nkuwambwira nk'umutindi wazanye inkuru ngo yuko ngo hari umugore w'isezerano yoshyanutse iyo nkonkobotsi yari ibizanye mu makuru yakuye twebwe tuzi neza na nyir'ubwite tubizi neza yuko
nta gikumwijyana nta mugore dusagara yarafite kuba umuntu yarigeze umugore bakabana bakatandukana ntabwo umuntu abakiri umugore we ejo narabisobanuye mu kiganiro ndavuga nti rwose kuba baragiranye umubano tumwihanganishe kuko umuntu babanye nawe ntiyabura akantu kukubabara kuko nubwo baba baratandukanye ukanatandukana nabi ariko nta n'umwe uba wifuriza undi gupfa urumva ntiyabura kubabara kubera yuko baragiranye hango bakabyarana urumva abo bantu bombi kubabara yababara pe ariko ntidukwiye kumwihanganisha kuko si umugore we umugore wafite ahari ariwe Pastor Mutesi niwe dukwiye kwihanganisha uwo rero batandukanye narabivuze n'ubu nimba baratandukanye agahita agenda agashaka undi mugabo turamwita ko ari upfakaye apfakaye ate kandi afite undi mugabo upfakaye ni Mutesi kuko uwo yarafite ni Rusagara kandi aratashye kandi yaramufite nk'umugabo we kuko bari barasezeranye mu buryo buri traditionnel mu buryo bw'imiryango gusaba no gukwa kubera iki mushaka gutesha agaciro uwo muhango kubera iki uwo muhango wo mushaka gutesha agaciro kandi bayita mariage traditionnel ibaye idafite agaciro rero dukwiye kwitesha agaciro ubwo n'abandi ntibajya bikora ubwo ibintu byo gusaba no gukwa byavaho urumva abantu bakajya bigira mu murenge bakanigira kwa padre no kwa pasteur n'ahandi urumva ubukaba ari byo byemewe ariko impamvu jyewe nyihagaraho nkanayiha agaciro nuko ari nayo mariage ibanziriza izo zose wanze wumva ukuntu iyo mariage naremereye niyo mariage ibanziriza izo zose niyo mariage y'imfura muri izo eshatu zose niyibanza hari uwo mwari mwabona hari umuntu mwari mwabona wagiye kwa pasteur akabanza agasezerana cyo kwa padiri hanyuma akajya mu murenge bakajya gusaba nyuma no ibyo ntibibaho barabanza bagasaba bagakwa bakabona kujya mu rusengero ibindi bigakurikira mu nyuma ni ukuvuga ngo iyo mariage niyo yimfura muri mariage zose ubwo rero kuba iza mu mbere nuko ari nayo ifite isano rikomeye cyane kuko ni nayo ihuza imiryango nabundi gikumwe mushobora kwifata umwe babiri batatu mugashaka n'abantu bo ku ruhande batari n'imiryango mukagenda icyo gikumwe mukagikora kugira ngo se executive ntiyabasezeranye abasezeranya rwose ngo nuko ngo nta miryango ihari imiryango rwose babasezeranye ariko muri mariage traditionnel ntabwo wafata abantu bonye ku ruhande ngo uragiye ngo ujye gusa usaba ndetse abo bantu baraziranye se birasaba ngo iyo miryango ihure isabane umugeni kandi n'ahantu umugeni bisobanuye ngo iyo mariage iraremere cyane no kurisha ibindi byose kubijyanye na religion rero mariage religion ushobora gufata abantu ku ruhande we n'umugore n'umugabo cyangwa we mukobwa n'umuhungu mushobora kubyumvikana mugafata abantu ku ruhande kose munasengana nta risano mufitanye mukajya kwa pasteur ati turaje rwose Imana iduhe umugisha kugira ngo pasteur yakakubasezeranya ntago yabireka arabasezeranya rwose apfa kuba abantu muri kumwe abona ari abakristo mbagenzi banyu bene data arabasezeranya ubwo rero impamvu nuko iyi ngiyi iri traditionnel ihuza imiryango kandi uburi obrege ko iyo miryango ari ihura niyo jyewe mpereza agaciro cyane kurenza ibindi byose rero kuba yari yaramusabye akamukwa Pastor Mutesi ndabisubiramo yari umugore wa Rusagara Pastor Mutesi ndabisubiramo yari umugore wa Rusagara kandi tugomba kumwihanganisha arapfakaye yihangane turamukomeje kubera yuko niwe wari umugore we urumva uwahoze ari umugore we yari yaramutaye kera yari yaramwikuyeho kera mwabyumviye muri audio yabanje ku mugore we ari we wagize gute ari we wamwanze sibyo hano iyo ngiye kuvuga ku bintu byinshi rero amaranga mutima hari gihazamuka bikaba ngombwa ko mbicumuriramo munyihanganaho navuze nabi ndiseguye ntabwo it was not intentionally kandi nta muntu numwe naringamije guhutaza no kubwira nabi ubwo nyine nuko haraho bigera nkumva akumuntu kakantu ka kamera ya muntu urumva kakanga ari kumunyihangara ibi mbisaba imbabazi kuba nsoje mbisabira imbabazi mwumve ko aho navuze nabi cyangwa se aho naba nitwaye nabi muri iki kiganiro nuko ntari nkomeje ubwo mba ndimo nkurikiza inama za bamwe na bamwe baba bampaye ku makomenti n'ahandi no mu ndangagaciro zanjye ubwo rwose umuntu wumvishe ikiganiro akumva haraho nitwaye nabi ambabarire it was not my intention ariko numvaga gusa nshaka kuvuga kuri iki kintu nshaka kugaragaza ukuri kw'ikintu uko kumeze ndashaka kuza kubasesengurira byimbitse ibijyanye n'iyi nkuru neza ku masaha y'umugoroba ubu nagira ngo mbanze
nkacishemo kuko numvaga ntayicarana aya makuru nayabagejejeho ubwo reka tuze guhura mu masaha y'umugoroba mu buryo burambuye ku kiganiro kirambuye ndabakunda cyane rero we wakoze subscribe komeza rwose nawe utarayikora ushyigikire kubera ko nta mutima mubi tuzajya duhana ibiganiro hano mu ngiri inama mbagira inama byose ibintu n'abantu turuzuzanya kandi dukomeza gushyigikira no gukomeza umuvandimwe wacu Pastor Mutesi tumuba hafi kubera yuko ibiharimo biramugoye ibiharimo biramukomereye ariko Imana niyo nkuru wowe uri kure ushobora kumuha inkunga y'amasengesho ushobora kuba umuha inkunga erega na buji mwayitanga ntacyo bitwaye nubwo nabonye hari abantu babyuriraho bakavuga ibigambo bishakiye ariko sinkubeshye ikindaza kukigaruka ni mugoroba hari abantu bagiye kuzajya batuma hari abantu bagira ibyago bicecekere umuntu aheranwe n'agahinda yuname ku murambo we yuname ku byago bye yuname ku bibazo bye ye gutabaza kubera ko abantu babaye nk'inyamaswa abantu babaye nk'ibikoko usigaye umuntu arataka ngo ndababaye ngo aritatsa umuntu yarira ngo aririza umuntu yako abantu mwabaye muti Imana niyo nkuru bavandimwe turi mu murongo umwe wo gushyigikira ndetse no gufata mu mugongo Pastor Mutesi tumube hafi haba mu buryo bw'umwuka mu basenga mu buryo bw'umubiri mu buryo bwose bushoboka tumube hafi kandi tumushyigikire nakagaruka rero kambashimire twe mwe twabanye namwe kaduhure muri video ikurikira bye.